Tukamukurikira, ahubwo wowe yakubitsemo ubwoba, urahabuka nawe uraza ubanza kwanga kubitubwira. Oya, wari wagize. Ntabwo ari ukumbikamo ubwoba, ahubwo mba ndi nizere ko ahubwo wagiye wakanguka. Yatakuniga ubu ngubu utarakanguka, ukiri mu mandazi usinziriye. Urumva? Nizere ko yagukanguye. Ubu ngubu ubikore neza. Nashaka no kubikuzana nawe wirwanaho cyane, ariko ntiwanamushobora. Ahubwo reka nkubwire umuntu ushaka kuba apangana ni waye. Ashaka kuba ari umukobwa wa Setiya. Kubera ko Setiya ngenda abizi ko inshuro nyinshi aza mu rugo. Ahubwo njye buriya ikintu kijya kinyobera. Ubu hari ni wowe wamuhamagaye, ubundi biba bimeze bite? None se Sente, wari umubiki ko wari wihugitse mu nzu? Nari ndi gukora amasuku. Nawe ibyo urimo siko naragize ngo wenda waryamye. Wapi, ntabwo nari ndyamye, yera ibyo mbona inogeje kare, nari ndi kubihanagura nganya neza nyine. Ni nayize ngo wongeye uratarabuka. Nanje kureba ndakubura, sinzi ukuntu nkubonye niko kuguhamagara. Wapi? Umva rero ikintu nguhamagariye kirihutirwa kandi ugomba kugikora neza neza, ariko ninkubwira neza mva ndakwizera umuntu mukuru kandi uri umuntu ushyira mu gaciro, urumva? Umbabarire ubinkorere neza. Urumva so saragiye ubu none tuvugana. None nibwo akimara kugenda. Sinzi niba bamubonye asohoka. Namubonye. Umva aragiye, ndagira ngo wowe mugende runono, urumva? Umukurikire buke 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 buke. Urebe ko ajya handi wambwiye ajya ahurira na Mutoni. Urabyumva? Uri bubikore neza. Kandi umva ndakwizeye ntunyicire imipango. Kandi ndakeka neza nta handi hantu sose agiye. Ntahagiye rwose muri iyi minsi ntari kujya, gahunda ari kujyaho niyiwe na Mutoni bonyine. Ngiye kugenda runono ariko buriya nabyize. Umva ajya arenga uhinguka, arenga uhinguka ku buryo atari bumenye ari ibiki, urumva? Ariko uzi n'iki? Cyagiye nazaga nkorora nifashe mu mugo. Mutoni yari amaze kunjwigiriza. Yabyibutse nenze no kurira. Ejo bundi hashize se? Mutoni niko gasimba avuga ko kugiye mu muhogo se. Ariko narumiwe. Nari maze kuvuga kuko ngiye kuza nkahita mvuga kuko namubonye ukuntu mu rugo bahangayitse. Yari kumwe na Soso se? Oya, ubwa mbere namubonye ari wenyine, turongera duhura yanyihishe aranjwigiriza. Aravuga ati ukibesha ukavuga kuko wambonye. Mutoni wari wakunize mu muhogo. Yakunigiye hehe se? Yanyitsinze muri korodoro ya indi vara hirya nyiniza hano. Arafata hano hafi. Ahubwo wa muntu ahubwo usubo byarankanda ndajwigira nkagasamunyiga. None se kuki watinye ukaza ubeshya ngo ni agasimba? Kandi nabikubwira ko ibintu bavuga ntabwo byumvikanaga. Ariko ngiye nabwiye ngo ntabwo nkora ibintu nkubutse. None ubwo ibaze ngayo nza nkahita Mutoni ni wanize ibiki n'ibiki. Niba ko ari gufatirana tukamukurikira, ahubwo wowe yakubitsemo ubwoba, urahabuka nawe uraza ubanza kwanga kubitubwira. Oya, wari wagize. Ntabwo ari ukumbikamo ubwoba, ahubwo mba ndi nizere ko ahubwo wagiye wakanguka. Yatakuniga ubu ngubu utarakanguka, ukiri mu mandazi usinziriye. Urumva? Nizere ko yagukanguye. Ubu ngubu ubikore neza. Nashaka no kubikuzana nawe wirwanaho cyane, ariko ntiwanamushobora. Ngiye kugenda runono n'ikinga mu nguni. Mu yindi ugiye wikinga kandi urababona, urumva? We ugende ku nahandi hantu sose yabagiye. Naho nyine nizere kuri guzuma umpa inkuru nziza. Ntuzumbwira ngo nababuze ngiki, ubwo bashobora kongera kugufata kandi ntiwirangaraho nyine ngo bagufate bagukubite. Byanga byakunda ngomba kubabona. Abashenzi ngomba kubabona. Mutoni yaranjwigirize ndayivuga amara nkumva agiye kuza. Yaramfashe byanyabyo arankanda. Mutoni wogaheka wowe kabyaruhinguye mbabarira nta kintu nta nubwo nzavuga ko ni kukubura ngo ntubivuge ngo sivuga kuko namubonye. Umva nyine ntuba umwana nawe ntunabiteze, nubona abana kubonye wirukanke, ntabwo bakwirukanka ngo bagufate, urumva? Kuko bagufashe bombi ari uwa babiri ntabwo wabakiza. Uko ubona Soso Mutoni amurenzeho, urumva? Yakuniga ahubwo n'Imana yakurengeye ituma akuka kagaruka. Yarambwiye ngo wamushenzi we nkuniye, ndavuga iti mbabarira nukuri ntabwo nzongera, ntabwo nzigera mvuga ko nakubonye na Sose, ndaruca ndarumira ntabyo mvuga, ndavuga kuko ubwo nuko kukubona bagusubiza ko ngize ubwoba. Yarageze nawe kuniga umuntu yakumuniga we. Yaramfasha aranzibana. Imana yakurengeye muri ukibesha ugatungutsa ijambo ngo Mutoni nzahita mufata, noneho nzaza nikorere uzamenye wagiye. Ndumiwe nanagizemo ubwoba. Gusa nyine yaragukanguye nawe ntumwire. Niba yakubiyereka ni rwo rupfu rwawe. Urumva? Wirinde nyine wimenye. Ashoye no kunyereka nkabatera ikinyoma. Mvuga kuko ibyo barimo nyine kuko dufite ntunabiyereke. Kuko baramutse bamenye na gato yuko twe tubizi ko babona bahita bakuvumbura. Bakuzi ukuntu barabaraneka we. Ndi mu mazi abira nka bakame. Ndi mu mazi nuyishyiramo nyine urayabona. We witware neza urumva? Witware neza. Ibyo ndikubwira uri kubyumva ko mbona wagiye n'ubwoba bwa Mutoni bimeze bite? Ndi gutekereza ukuntu Mutoni aranjwigiriza. Arakujwigira. None urajya kumwiyereka ushaka iki? Urijyana urirunda mu ruzi urwita ikiziba wowe ntizaba ubireba. Uriya mukobwa ni igishega. Ariko ngiye ahubwo tugenda none ntabwo nshaka ko unagera mu nzu. Genda sosa atararenga umugende runono urumva? Nizere ko uri buze umbwira amakuru y'ibyagenze. Genda ihute. Senti bite? Umanutse watanyuze. Hari ahantu ngiye nyine. Wari ugiye he se? Ni ahantu ngiye kureba. Ahantu wari ugiye kureba? Bari babagutumye se? Hari abantu ngiye kureba ariko nari ndanyura n'iwanyu ariko bo ntabwo kuba haba hano. Okay, mu rugo se hariyo nde? Bose barahari. Okay. Akazi se kameze gute? Akazi ni sawa rwose nta kibazo. Akazi karagenda nta kibazo. Nanjye nyine nari hano mu rugo ndashaka rake na mukecuru nyine nari mukeneye. Ako cyane cyane nawe wese ntago siko hari ibintu wagiye utari wambwira. Ibintu nagiye ntarakubwira birahari ibyo. Nkuko najyaga kubivuga wa undi ni wayiyakanzirisha. Ni waza akavugira buri muntu wese ugeze mu rugo aragira nyine aramwihinduka. Ahubwo n'ubu ngubu tuvugana ushobora kuba twatandukanye njye nawe. Niwe yagiye. Nta mubyeyi yitegure agenda wese nimba buri muntu wese ugeze mu rugo ambwira ati niba yaranzunze mutunze mwiki. Ariko byafite akanwa kamutanye ntago ajya yihangana. Nimba umuntu agiye abantu bose umuntu wese uje mu rugo arambwira ati niba yamusonze. Winjiye mu rugo niba yamusonze. None se ko ibintu ari abantu ubwo namara kunca ku bantu njye nzabaho gute? Ntabyo uzireka nkubwire none. Bwabo ndi bwa mbere naraje ahamagarika ku muryango ambaza ubugambo budashinga ibintu bitagira uti noneho nasanze Mutoni. Wasanze Mutoni? Mutoni wese uri umuvuga. Mutoni wa undi usanzwe nyine Mutoni bari kuvuga utugambo aranamuhisha. Ariko ubundi se reka nkubaze ikintu kimwe. Ariko jewe urahari ikintu kidakinzita. Nta kinyabupfura ugira. Ufite porofisi ukamuhagarika cyangwa ukajya kumuganiriza ntago wanamujyana mu rugo bakamuha intebe akicara. Bigeze baguha itegeko ko abashyitsi bose baje mu rugo uzajya bahagarika mu nzu hakaba ariho bahakarira. Reka nkubwire soso none se nimba yari ari kugenda nanjye ndi kugenda tukaba turaranye ntabwo byari ngombwa ko tuvugana. Jya umwubaha urumva neza jya umwubaha uyu natwe turamwubaha wabyumvise. Ntabwo ari umuntu wo guhagarika ahantu hose ubonye nanjye ari jyewe. Ntabwo ufite uburenganzira bwo gukorana n'umuntu. Reka nkubaze ubu se nuhura n'umuntu muzanye mu nzira usanga kumuhagarika mpaka umuzanye iwanyu. Gezaho wagombaga gukomeza iyo ugiye akagenda mu rugo nimba umushaka ukamusanga mu rugo. Nimba yaramvugishije sinari guceceka. Oya wihanganira ati ibyo nkoze sibyo kwa ko ngiye bura ntabwo nkunda umuntu usuzugura. None se ko duhuye ngiye ko nari hariya mu rugo iwanyu tugahura nawe aza hano akaba ari njye umuhagaritse. Ni wowe umuhagaritse nkamubuza ikibazo kindi kiri. Ariko rwose umva nimba ari nawe umuhagaritse gusa nyine ndabyumvise ariko n'ikindi gihe icyo ari cyo cyose ntabwo ari umutima. Usigaye ufite n'umutima kumva noneho wumva bakwiye kumpa icyubahiro. None nta mutima mbere nari mfite ushatse kuvuga ko mbere nta mutima nagiraga ntabwo natekerezaga nta izo muwe n'izabihe. None se ko mbona muba mupingana umutima wari uwufite ariko uri ahentuza ho ubwoya. Uriho ubwoya? None se warabwogoshe nimba bwaba butari buriho ejo bundi wari uje kunsaba imbabazi z'iki? Porofisa reka nkubwire nubwo uvuga ngo umutima wanjye ari ubwoya ntabwo wabwigeze buzaho wabyumva. Naragusobanuriye. Reka tubyite umushiha. Reka turebe kubyita ubwoya tubyite umushiha. Ariko umushiha ni abantu bawugutera porofisa urabyemera ko umuntu ahinduka. Reka rero tubyite umushiha basi reka tubyite inabi cyangwa se. Noneho tekereza sibyo ntabwo ari ubugome. Tekereza kamubwire. Nimba wenda nk'uku nguku uje hano mu rugo. Uri kumva? Nkagukorera ikosa. Njyewe ubwanjye ntagize ikibazo ngo nze nkusabe imbabazi. Wampiga, urumva? Kandi nanjye umpize nanjye urabizi ko hariho igihe umuntu ikintu gishobora kumubaho ntasabe imbabazi n'undi ntazisabe. Uri kumva ko abo bantu aho bahiriye hose baba bameze nk'abahigana cyangwa abahanga. Sibyo? Rero ibyo ngibyo ntabwo numvaga nyine numvaga bimbangamiye. Kuko kubanga warabohotse. Ako ndumva ngenda warabohotse. Nese ko naherutse mbasobanurira niwayi ubundi niwayi mwamuje gupanga. Ngo mbanje nawe gupanga iki? Njye nari nje kureba wowe sibyo? Ntabwo nari nkije. Ahubwo uri mu bantu banyabandikisha niwayi. Kuba kugomya muza mwinjira bisigaye bituma njya kwinjira nkumva arantu. Yewe ndi nankutukishe niwayi katantereta. Nkaba nta kintu upangana niwayi nabanza kumugutukisha ngo nahise waruje hariya uzi ko mpari. Nari nzi ko uhari ahubwo reka nkubwire umuntu ushobora kuba apangana niwayi ashobora kuba ari umukobwa wa Setiya. Kubera ko Setiya ngenda abizi ko inshuro nyinshi aza mu rugo ahubwo njye buriya ikintu kijya kinyura. Ubu hari ni uba wamuhamagaye ubundi biba bimeze bite?